murakoze cyane perezida w'urukiko. Icya mbere navuga ni uko mbona ko umuhezo atari ngombwa muri uru rubanza, kubera ko nk'uko twari twagerageje kubisobanura, umuhezo nk'uko yabivuze hari impamvu zituma umuhezo ubaho, banazitanze mu buryo bugaragara. Ariko icyo twashaka kubabwira ni uko kugeza isaha bo ubwabo n'ubushinjacyaha bafashe intambwe, buri muntu wese batekereza ko yagira ikibazo cyangwa se ubuzima bwe bwite bukorwaho n'uru rubanza, nyakubahwa perezida w'urukiko wamuhaye kode, nta n'ubwo wamuhaye kode gusa, n'umwaka batekereza ko dushobora kuba twarahuriyemo nawe ubwabo bawuhaye kode. Tukibaza impamvu batekereza nanone umuhezo, kubera ko impungenge bagaragaza guhera muri gahunda y'ifunga rifungurwa cyangwa se mu rubanza rw'ifunga rifungurwa, kuri ubu ngubu yarakemutse, kode zaratanzwe kandi nk'ababuranyi twiteguye kuzikurikiza. Icya kabiri, nyakubahwa perezida w'urukiko, ubundi ubushinjacyaha ntekereza ko atari bwo bwagakwiye gusaba umuhezo, ubundi umuhezo wagakwiye kuwusabwa nanjye, kubera ko mu bantu bose bari muri uru rubanza bikora ku buzima bwabo bwite, ni njye njyenyine udafite kode. Ariko njyewe niteguye kuburana mu ruhame, cyane cyane ko n'ubundi ntabwo niteze nta gikwiye guhishwa Abanyarwanda cyangwa se nta gikwiye guhishwa uruhame ruri hano, kubera ko abarebwa n'iki cyaha bafite kode, ni njye utayifite, cyane cyane ko njyewe nshingiye ku mpamvu zatanzwe. Njyewe ubwanjye nemera gufesinga izo challenge, kandi noneho nkanavuga yuko ntabwo nari umwenjeniyeri, ntabwo nari umufinansiye ngo nkekeho ibyaha bijyanye nabyo. Ubuzima bwanjye bwahuraga n'abakobwa umunsi ku munsi, bivuga ngo rero n'uwashaka kundahira ahitaga nta handi yagize ibyo ku bakobwa. Ibyo rero niteguye kubifesinga. Icya gatatu navuga, mu manza mu bice bigize urubanza habamo igice cyitwa ubushinjacyaha cyangwa se urega, hakazuregwa, hakazwa n'umucamanza. Nyakubahwa nagira ngo mbabwire yuko ubushinjacyaha ibyo bwandeze byose buri muturage wese uri hano arabizi, babishyize ku karubanda baranarenga, noneho n'ibyo bagomba kuzanira urukiko ari byo bimenyetso babishyize ku karubanda, nta kimenyetso na kimwe kiri muri no indictment umuntu wicaye hano atazi, bivuga ngo ibyabo byose byagiye ku karubanda. Icya kabiri, umucamanza bitewe na principe yabo ya transparence nuko basanzwe bakora, principe yabo twese twemera, iyo bagiye gusoma urubanza barusomera mu ruhame, byumvikane ko nabo ibyo bafashe ibyemezo babishyira mu ruhame. Ni iki kiri gutuma ubushinjacyaha butifuza ko uregwa w'ibisobanuraho urubanza rw'ubucamanza bitumvikana, cyangwa se kuki babishyira bavuga ko bigomba kuba mu muhezo? Ni iki mfite ubushinjacyaha butifuza ko Abanyarwanda bamenya cyangwa se abakurikiye urubanza bamenya cyatuma urubanza rujya mu muhezo, mu gihe bo ibyo bashingiyeho byose biri hanze? Icyo ni icya gatatu. Icya kane, gushyira urubanza mu muhezo, nyakubahwa si uko ari uko wenda ndi umuntu utandukanye cyangwa se utangaje cyangwa ufite ubundi budahangarwa, ahubwo bitewe n'umurimo nakoraga wari uzwi n'abantu benshi. Ndagira ngo mbabwire ko statistike za Miss Rwanda zagaragazaga ko yakurikirwaga byibuze na miliyoni 46 z'abantu. Kumva rero ibyagendeweho bishingiye kuri iryo rushanwa bigashingirwa kuri ibyo ngibyo, gushyira urubanza mu muhezo ni ugukereye ibihuha bitanga impagarara nk'uko itegeko ribivuga, aho uzasanga benshi batanga ibihuha rimwe na rimwe binakora ku butabera. Njyango mwagiye mwumva benshi batangira kuvuga ngo uriya agiye gukubitirwa mu gafuka, buriya hari abantu atagomba kuvuga, ibintu byinshi bitandukanye. Urakoze cyane nyakubahwa. So ikijyanye navugaga ku kijyanye nuko kuko itegeko rishyiraho
nimboneza gupfura ndetse n'imagarara niyo mpamvu nari nzanye ikintu kijyanye n'ibihuha muri muri rubanda icyo rero ndashaka kuvuga kindi ni ikijyanye n'uburyo uru rubanza rudakwiye kubera mu muhezo kubera ko ahubwo mboneza gupfura niba ari byo bashaka kugenderaho uburere mboneza gupfura buratangwa n'uko urubanza rubera mu ruhame kuko hara usibye nanjye ubwanjye washyizweho kuko nanjye ubwo burere mboneza gupfura burandeba washyizeho kuvuga ko yatanze ibiyobyabwenge n'ibindi bigiye bitandukanye ibintu narakozaho mu buzima bwanjye mu kanwa ndetse n'indwara zavuzwe nyakubahwa ndi kuvuga ikijyanye n'izo mboneza gupfura bavuga ariko icyo nshaka kwerekana ahangaha hari abakobwa hari ababyeyi bohereje abana mu irushanwa rya Miss Rwanda bakeneye kumenya ukuri kw'ibyavuye mu iperereza bikireya bwa burere mboneza gupfura bavuga mu gihe urubanza rwaba rubereye mu ruhame bakamenya ukuri kw'ibyabaye kurusha uko bagenda batekereza yuko bitewe n'uko batazi ibiri kuvugwa ariko wajyana n'ibyavuzwe mu ibyavuzwe n'ubushinjacyaha abantu bakagaragaza ko abana b'abakobwa bagiye mu irushanwa rya Miss Rwanda ngo bahohotewe banatangaga ruswa izo mboneza gupfura rero nyakubahwa nasabaga yuko ahubwo byabera mu muhezo kugira ngo babashe kubona ko ibyo bintu koko bitigeze bibaho mu ruhame so nyakubahwa rero nsoza kugira ngo mereze umunyamategeko unyunganira nagira ngo mbabwire yuko uru rubanza niba impamvu batanga zarakemuwe no guha abo batekereza ko bagirwaho ingaruka n'uru rubanza yaba ari ku burere mboneza gupfura ndetse n'umutekano wabo barahawe amakode n'imyirondoro n'imyaka byose ikindi kibazo baba bafite cyaba ari kimwe murakoze ubushinjacyaha busaba imbere y'urukiko yuko uru rubanza rwaburanishwa ku muhezo mu muhezo nk'uko nunganira Ishimwe Dieudonné yabisobanuye tujye siko tubibona kubera yuko impamvu yatumye nyine bakoda cyangwa se bashyiraho code ni uko bashakaga nyine kuba byakomeza kubera muri confidentialité ibyo barabikoze ngira ngo Jean na procureur ya Saint yatwohereje na liste y'amakode ayitwohereza kuri email b'insista yuko abari yo dukoresha ibyo nta kibazo tubifitemo kandi twiteguye kubikurikira gukurikiza ibintu uko bimeze mbese le president kuba uyu munsi rero ubushinjacyaha bwakongera bukagaruka imbere y'urukiko busaba yuko byakomeza kubera mu muhezo twese ko tubibona kuko ibi turabivuga dushingiye kuki turabivuga dushingiye ku burenganzira w'utwunganira afite bwo kubona ubutabera ubutabera buboneye kandi bugendeye ku mahame agenwa n'ubutabera aha wenda twavuga nk'ingingo ya 29 y'itegeko nshinga ivuga umushinga mategeko yavuze mu buryo burambuye uburyo ki umuntu afite uburenganzira ku butabera buboneye burimo impamvu nyinshi aha navuga wenda nko kuburanya imbere y'urukiko rufite ububasha iyo uvuze urukiko rufite ububasha ntabwo turimo dukontesta competence ariko harimo ibintu byose harimo audience publique nkuko cyangwa se imanza zibera mu ruhame nkuko biteganywa n'igika cy'ijana 26 y'itegeko ya CPP alinea ya mbere ivuga yuko umushinjacyaha aravuga ngo imanza z'inshinja byazi zigomba gushingira ku mahame y'ingenzi akurikira izo exception uyu munsi bazana imbere y'urukiko basaba yuko tugomba kuburanira ku muhezo twebwe mu by'ukuri nk'ubunganira wo twunganira turasanga mu by'ukuri ari ukwica iryo hame cyane ko izo precaution barimo bashaka kurengera zafashwe zarafashwe tukumva nta mpamvu uyu munsi ihari nk'uko yabisobanuye yakabaye ituma basaba yuko aburanizwa mu muhezo ikindi kandi mese le president wenda tutari no gutindeho kuko ibyinshi uwo nunganira yabivuze amagambo arambuye biramahire ko turi imbere y'urukiko kubera ko tuzi twese ko hari pouvoir eshatu executive legislative na judiciaire ariko ahangaha kubitureba umushingamategeko mu itegeko nshinga yashyizeho amahame ashyiraho n'ingingo kugira ngo habeho mekanisme zituma habaho kurinda uburenganzira n'ubwisanzure bwa buri muntu aha turabivuga wenda dushingiye ku ngingo ya 43 y'itegeko nshinga aho ivuga iti ubutegetsi bw'ubucamanza nibwo murinzi w'uburenganzira n'ubwisanzure bwa muntu
iyo nshingano yubahirizwa mu buryo buteganywa n'itegeko n'itegeko nshinga n'andi mategeko aha tukabona monsieur le président turasaba turimo turasaba kuko twege twumva ari ikintu kiri crucial ari ikintu kigo cyagombye kubahirizwa ku gushinga amategeko yagishizeho yuko ingingo y'ijana na 26 igika cya mbere yacyakubahirizwa ya CPP kugira ngo aburanire mu ruhame turumva twabadushoreje aho ngambe monsieur le président twebwe ni opposition tubona nuko utunganya bigaragaza murakoze mbere yuko tubaze umushinga cyangwa umunyezwe tubaze kuba haba umuhezo nuko bari kubisaba murumva rero birambura kwisanzura Yego monsieur le président birabi twambuye kwisansura birabyambuye kuko nje ndi mondunganirwa n'unganira birabe ntwambuye uburenganzira umushinga mategeko yashizeho kuko abushyiraho umushinga mategeko abishyiraho yarazimanza agomba gushyira audience en public kwari kugira ngo hefite ibyo bintu byose ikindi kandi monsieur le président ndakomeza kubishimangira bakabaye babivuga ushinga cyangwa bakabaye bubivuga uyu munsi bubivuga ariko bugaragaza ko atigeze haba kote byabaye kode baduhaye liste turayifite turi tayari no kuba twabyubahiriza nitwumva impamvu yindi yatangwa kuko nubundi nubwo urubanza rutaracibwa ariko ruzaba public kandi rusazamo izo code tutaranagera naho ngaho izo code turazubahiriza ariko turasaba yuko uburenganzira bwe bwakubahirizwa akaburanira mu ruhame nitwumva impamvu bashaka yuko aburanira mu muhezo Urakoze perezida w'urukiko ubundi ntabwo ari icyo nshaka kongeraho ahubwo ndagira ngo mu rwego rwo kugira ngo twihutishe nagira ngo mbaze mu kubabaza niba banyuzwe unabambarize niba bifuza ko tuburanira mu muhezo izi kode bagiye gukora izi ko abo bantu ndabazi nabo barabazi n'urukiko muzababona bagiye kuzishyirira hehe Ubwisanzure ni uko umuntu
avuze ko code bazitanze mu bushinjacyaha ariko batazitanze muri dosiye ziri kuri RIB nagira ngo nibutse urukiko y'ukode zahawe abantu nago zahawe dosiye so bivuga ngo twebwe tuzi aho dukoresha code n'adakoreshwa code murakoze president monsieur le president kandi kano nakongera ko mutwemereye murakoze monsieur le president akandi kano nakongeraho kumamvu batanze mu byukuri bavuga yuko muri libe hatari hari code kwa ariyo mpamvu uyu munsi basaba yuko byabera mu muhezo twe turasanga iyo mpamvu itahabwa ishingiro muraho tuwazaga kubera iki enactment niyo yaregeye urukiko ntabwo ari préfet de renseignement yakozwe na libe yaregeye urukiko bivuze ngo iki bivuze ngo mu perereza ubushinjacyaha bwagiye gukora kuva dosiye yatangira mu mizi igitangira mumva n'imvano muri libe iga processing ikageza mu bushinjacyaha bugasuzuma ntekereza ko baremeranya natwe ko uko yatangiye siko bayiregera urukiko bivuga ngo bagiye bakora amaperereza yabo barapresia bigeraho babumva ko hari ibigomba kuregerwa urukiko ari nayo enactment yakoreshejwe keretse niba bavuga ko enactment yaregewe urukiko uyu munsi itari code kuvuga rero ko elements zo muri RIB kubera ko zitari code ariyo mpamvu tugomba kuba twajyamo pardon yego zishobora kuvugwa ariko ziravugwaho muri code kubera ko abari bube buvugweho nabaregewe nibo abo bamushinja abo bashinja uwo twunganira monsieur le président
tukumva rero iyo mpamvu bakomeza ku argumenta mu byukuri takagumye nayo guhabwa gaciro ni indictment kandi bikode Thank you.